بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم دوكو بريجكولي حديث في جنة نميرون قلنا كان مجيت ورياض الصالحين كالإمام النووي رحمه الله رياض الصالحين بسرعني وستاني قابا كوري بكور قبجيزة كماري تاوكري محديث زيرنجي جيهم بنا مغانيناني زينما إيمان محمد صلى الله عليه وسلم زيجاني بكور قبجي أبو المسيد قرى uyu muryango turimo wa cumi na kane muri iki gitabo cyangwa se iri somo ni isomo ryigisha kurangwa no gushyira mu gushyira mu rugero kutiyahuza amasengesho kudakabya no kurengera mu idini gukora ibyo ushoboye icyo ni cyo uno muryango wigisha haditi rero dukurikijeho ijana na mirongo ine na kane yakuntu rurimo ari refarahemahumwa rwanditseho igitabo yanditse agira ati وعن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال هلك المتنطعون قالها ثلاثا رواه مسلم <applause> إي حديث إذا كل ابن مسعود رضي الله عنه الله ميشي مري ومصحبة ينوائمانا ميزا ومساني ميزه ميزا ميزا ابن مسعود رضي الله عنه الوجيكو تجزين حديث أردتم قلت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من كل إن محمد صلى الله عليه وسلم رفز جلتي هلك المتنطعون هلك المتنطعون يسوى نيكي بارو رمي أبا ممسين جيشو حديث يأكيري نا نمسلم المتنطعون كان ال يعني المتنطعون نبوبا باندي يعني أصحاب الغلو بابا نوجيرا كرينجيرا إبى أبتاع الغلو الغلو بساني كرينجيرا مجاوزة الحد كرينجيرا ميديني كرينجيرا ميديني غو كاب جمونا كارينجا الغلو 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 هو نعم أمر الحديث إنه ما يمانى تبيت إياكم الغلو ميديني غو كاب جم ميديني نكرينجيرا فإنما أهلك الذين reka biri kubera ko babandi bababanjirije icyaburamishije n'icyabarimbuye arirwo rugufi dini ni ukurengera mu idini no gukabya n'umuntu ukurenga aho agomba kugarukira yaba ari mu masengesho yaba ari mu myitwarire muri buri kimwe cyose inyuma y'imana tubujije umuco witwa worubu cyangwa se tanatoro cyangwa se ku gukabya akarenga imbago turi kumwe inyuma y'imana yo muri hareti katubwiriti hana karimu tanatoron baruramye

ayindidakadari ni ayindidari ufite wowe gihamya ku byo uvuga ngewe nta mfite ubwo nzaza nkubahe ngewe mfite gihamya ku byo mvuga we ntayo ufite uzaza unyubahe ufite gihamya nange ndayifite turubahana nta gihamya ufite nange ntayo mfite duceceke twese iyo niyo diini ubundi ntabwo ari ubufana ntabwo ari santima idini ni ugukurikira ibyo imana yavuze nibyo ntwayimana yavuze hatabemo gukabya no gushyiramo santima z'umuntu no gushyiramo amarangamutima yawe na nanana wari zanjye kare abangaba bakabya bakarengera baruramye intwa y'imana bisubiye mu gatatu kugira ngo ikwere ku buryo kino kintu kiremereye mu idini w'isilamu uyu muco imana yawubujije n'abatubanjirije mu bahawe ibitabo abayahudi n'abakirisitu imana irababwira muri korani ya yaha rikitabu yemwa abahawe ibitabo yemwa abahawe igitabo aribo abayahudi n'abakirisitu na tafudufi dini kuma muramenye ntimugakabye mu idini hanyuma umurengere uyu ni umuco imana yabujije abatubanjirije ni n'umuco n'imwe mu bana ubwe muri umutwe twebwe umuti muhammadin sonarwa wa salo iri niwe w'isilamu dutoze icyo bita ari ekatisadufita ushyira mu rugero mu kumvira imana nta gukabya nta no kurengera nta gukabya nta no kurengera mu gihe usaye igihagararo wenda cyatajudu ukabyuka batasaye bose ubabona yuko bavuye mu idini uwo ni umuco wo kurengera n'ibyo turi kuvuga ibi mu gihe mashya allaha wabashije gutereka ubwanwa sunnah hakabaho wenda babwogoshe muri bo hari n'abatazi hadithi zivuga ku bwanwa harimo n'ababikoze batasobanukiwe ugahita ubona ko bose barayobye nabo mu muriro gusa na mu gihe wabashije gusoma korani njuzu ryose ukabona yuko uwo wa musilamu utafunguye umusafu yoo yarapfutaye yarayobye byararangiye ndahana mu gihe uri umugore ukikwiza ugahura n'umukobwa ndetse ukiyambariye agapantaro karamanye kugakuramo ukavuga atiwe nguno wa moto ni mu muriro raha uwo ni umuco turi kuvuga bitwa aluwe kurengera gukabya uwo ni umuco watumye abantu barimburwa ni imana supanahotari umuyisilamu rero agomba kwiyoroshya kubanira buri wese neza akirinda uyu muco wo gukabya no kurengera ugakurikira daline gihamya utazanye umusantema zawe n’ubufana وصلى الله وسلم على نبينا محمد واله وصحبه وسلم